C'est un rapport au contenu explosif. Selon un groupe d'experts des Nations Unies, des centaines de militaires rwandais ont mené des opérations contre des militaires congolais entre novembre 2021 et juillet 2022. Un rapport soutenu par des images de drones, des photos et des témoins qui accusent également le Rwanda d'avoir soutenu et équipé des insurgés du mouvement M23. L'armée rwandaise a lancé des interventions militaires contre des groupes armés congolais et des positions des forces armées congolaises. Kigali a également fourni des renforts de troupes au M23 pour des opérations spécifiques. Le mouvement du 23 mars a repris les armes contre l'État l'année dernière, lui reprochant de ne pas avoir respecté des accords sur la réinsertion de ses combattants. Kinshasa accuse Kigali de soutenir cette rébellion, ce que le Rwanda conteste. Le Rwanda a le droit légitime et souverain de défendre son territoire et ses citoyens, et pas seulement d'attendre qu'une catastrophe se produise. Récemment, la fréquence et l'intensité des combats ont augmenté dans la province du Nord Kivu, fief du M23, situé le long de la frontière avec le Rwanda. Plusieurs soldats congolais ont été tués et des dizaines de milliers de citoyens déplacés. Une situation tendue qui exacerbe la colère des Congolais contre le Rwanda et les casques bleus, accusés d'inefficacité. Lors d'un sommet le mois dernier, les présidents du Rwanda et de la République démocratique du Congo se sont entretenus pour restaurer la confiance entre les deux pays et engager une désescalade. Yego turabumva mu majwi rwose aranguruye ubwo rero mboneho akanya ko gusuhuza inshuti abavandimwe bi radio na TV ubumwe tubahaye ikaze dusuhuje abatwumva muri mu bihugu bitandukanye ahantu hose mwumva ikinyarwanda abarundi abanyarwanda mu bihugu byose birimo turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Murakoze cyane Reverend Pasteur Christine Coleman. Uyu munsi rero nkaba nifuje kugira ngo tuganire ku ngingo zigera kurenye, aho turareba raporo ya Loni ku ruhare rw'u Rwanda mu ntambara zo muri Congo, tukareba u Rwanda uburyo rukomeje guhakana ariko Leta ya Congo ikagumya kubishimangira ko ibiri muri raporo ari ukuri. Tukaza kureba ku ngingo ya gatatu urugendo rwa Blinken muri mu Rwanda na Congo, turuze kureba ikimujyanye, cyane cyane ko twabonye itangazo basohoye ko bagiye kubabaza ikibazo cy'ingabo z'u Rwanda muri Congo n'ikibazo cya Paul Rusesabagina ndetse na ziriya mfungwa zindi zizira ibibazo bya politiki cyangwa bazira kuba bahaniwe uburenganzira bwa muntu. Noneho tuze kureba ku ngingo ya kane imyitwarire cyangwa reaction y'u Rwanda kuri ruya rugendo rwa Blinken Anthony, Secretary of State wa Amerika uzaba uri mu Rwanda mu iki cyumweru kiza, aho twabonye ko babaye nk'abashaka gucyocyorana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abashaka kwihagararaho ko ntabwo babibateye, ariko ku ruhande rumwe tubibona ko uruzinduko rwa Secretary of State Blinken Anthony mu by'ukuri Kigali ntabwo barwifuzaga, kandi kuko bigaragara kubera ko abazaniye ubutumwa bukomeye cyane bufite n'amakondisiyo bigomba kuba bizajyana, cyane cyane ko tubizi ko ibyo bagiye kumusaba Kagame rwose adashaka kubyumva, ariko nk'uko turimo kubibona yaramuka byanze bikazavamo ibintu bikomeye cyane, memo bikaba byagera no muri sanction cyangwa gufatirwa ibihano by'ubukungu cyangwa n'ibindi byose bishoboka.
none tutizimye mu magambo Reverend Pasteur nagira ngo baze nimba washoboye gucisha ijisho cyangwa kugira icyo umenya kuri raporo ya Roni yasohoye ku ruhare u Rwanda rufite mu ziriya ntambara za Congo aho barimo gushinja ko bafite ibimenyetso ari amafoto ari amavideo ari ibikoresho byagiye bifatirwa ku rugamba ko iriya ntambara turimo kubona muri za Rucuro Bunagana za Rumanga aho hariya hose inyuma y'ibirunga kuri side ya Congo bemeza ko ari RDF irimo gukora ziriya ntambara ariko yihisha mu izina rya M23 abanyamerika bakaba rwose badaca ku ruhande nabo kuko nibo ba mbere bashinjije Kigali ko ari iri muri Congo none tukaba tubona ko n'impuguke za Roni zakoze raporo zerekana ko ziriya ntambara turimo kubona muri Congo ari RDF irimo kuzishozayo nkuko kamera yabivuze kandi koko sinumva n'impamvu babihakana ni iki tunabitubwiraho ku bijyanye n'iri ya raporo twabonye isohotse mu iki gihe tunibaza kubera iki ubu ngubu target cyangwa timing turebye igihe isohotsemo turabona ko hari ibindi bintu bishobora kuba biherekeje cyangwa iherekeje ni iki mwabitubwira murakoze murakoze iri ya raporo ya Roni ni raporo nziza cyane burya ikintu kije ari ukuri tugomba kwishima tukanezerwa kuko ukuri niko dukeneye rwose kugira ngo tube mu mahoro muri iyi si iri ya raporo rero yaje ishimangira ibintu isi yose yarizi urabona ko igihugu cya Congo cyakomeje kuvuga kiti u Rwanda nirwo rudutera ariko u Rwanda nk'uko basanzwe nyine bakorera mu binyoma bakabihakana noneho abandi bantu baje kubivuga n'Abanyamerika mu bategetsi bari aba lawmakers abadepite bo muri Amerika byaje gusohokamo barabivuga ngira ngo hari ukuntu uriya ukora muri Foreign Affairs ariko utari Menendez yaje kubivugaho avuga ati izo ngabo z'abanyarwanda ziri gukora iki muri Congo for heaven's sake rwose nimuvemo tugira amahoro mu karere noneho na Amerika iza kubivuga sinzi igituma bitagiye kumugaragara ariko ndabizi ko na CIA nayo ifite ibimenyetso by'amashusho kandi kuko baba bafite ibyogajuru byaho biba bireba ibintu byose ubwo rero iriya raporo ya Oni yaje ishimangira ibyo abantu bose isi yose yari yavuze ubwo rero muri make ni inkuru nziza ku banyarwanda ni inkuru nziza ku banyekongo ariko ntabwo ari inkuru nziza ku kazuka Kagame ntabwo bashaka kubyumva kubera yuko bashaka guhora bakandamiza abaturanyi ubwo ronge w'ikintu nashatse kwivugaho yaje mu gihe cyiza urabona hari habaye imyigaragambyo igoma bajya gushyingura bari abantu bishwe na Monisco hari ibintu byinshi mu cyumweru bari kwibuka jenoside yakorewe muri Congo ubwo rero bigakubitira no buriya byo muri Amerika byari byasohotse aho Secretary Blinken aje mu karere kari kwakamo umuriro ariko ikintu nari nakubwiyeho ku ruhande gitangaje ni uko iriya raporo isa n'itandukanye ho gatoya n'ibyo Monisco yari yaratangaje bavuga bati ntabwo twahamya ko ari Abanyarwanda ariko ubwo naketse ko ari bariya ba Monisco bandi bariya bafite inyungu mu kusahura Congo burya harimo abafitemo inyungu ariko bariya ba experts buri gihe ni nabo bakoze raporo ya mapping report none rero bavuze n'ibindi bitandukanye n'ibyo urika ko bwa mbere Monisco yari yavuze ntabwo tuzi kwa u Rwanda ariko turabona ko abantu bari gutera abo ba M23 ni abantu bafite intwaro zikomeye nk'aho ari iz'igihugu mbese bagenda babica ku ruhande ariko bariya ba expert baraje ntibarya iminwa barabivuga ukuro niko kuri sinzi rero ukuntu Kagame azikura mu bintu byose isi yose yemeza ko ari ukuri ariko agakomeza akavuga ati ni ukubeshya none Reverend Pasteur Coleman hari ikintu turimo kugumya kubona u Rwanda rurimo rurahakana
Congo ikabishimangira ibiri muri raporo hari ama video hari amashusho hari abafatuye ku rugamba uyu munsi wa none none ntibakiberekana ku social media basigaye bafata bagahita batwara Kinshasa harimo n'abaofisiye bafashwe urabona uku guhakana kwa Kigali kandi hari ibimenyetso bigaragara hari ama video barimo bazamuka biri ya birunga mu imirongo y'abasirikare igaragara mu bihe bitandukanye za drone cyangwa za satellite zarabafashe ukeka ko ibi babitirirwa n'iki Kigali guhora buri munsi ihakana n'iyaho naho Kagame urabizi ko niwe wamufata arimo gukura mufuka wawe yakubwira ko akaboko kanyereye nkeka ko ariko yakubwira uko guhakana kwabo urabona gushingiye kuki ko ibimenyetso bihari byigaragaza kandi mu rukiko akora ibimenyetso ubuhakana bishingiye ko nyine kubeshya ibinyoma nibyo konsesiyo yabo ibinyoma nibyo tegeko ryabo ibinyoma nibyo bigenga ziriya nkotanye ni ryari se batabeshye uranibuka ko banatera u Rwanda bahakanaga ngo ntabwo ari twe ngo ntabwo duturuka mu Buganda none se muturuka mu ijuru muturuka hehe donc biriya ni ukugira ngo bavuge bati ntabwo tuhava ni ukugira ngo wabone urwitwazo rwo kuvuga ruti ntabwo tuhava ni ukugira ngo badaterwa n'amahanga kuko burikira ni ikintu gini ni icyaha gikomeye kugenda ukavogera ikindi gihugu nacyo kigenga n'amatakira ngo yini kimwe nuko waba uri mu rukiko noneho abantu bamaze kumva urukiko impande zombi noneho umucamanza mukuru akavuga ati wowe uratsinzwe dore ko bimeze ariko wowe ugakomeza ukavuga ntabyo nakoze wabyemera utabyemera bazagushyira mu buroko bagufunge kuko byaha byaguhamye ubwo rero icyakirwamo abanyarwanda ibyo bavuga nta uzabireba kuko gihamya zifatika zirahari ariko se ubona atari ikibazo aho abagabo bagiye bakavuga ngo ntago ari byo baratubeshyira ikanumba inkomere zuzuye mu Ruhengeri igisenyi zihari ubona uriya muco w'ikinyoma wimitswe na FPR amaherezo yayo yari ayahe abantu babeshye bakabeshya no ku manywa y'ihangu ubundi abagabo ntabwo bakora ibyo abantu twita abagabo ntabwo bakora ibyo ubwo rero abantu bimbwa nibo babikora mumbabare cyane ariko tugomba kujya tuvuga ibintu uko biri iyo wiyemeje kubeshywa nyine uzafatwa nk'umubeshyi ikinyuma rero kizakugaruka uba hano tugeze ntabwo turi muri 90 umbabare ntabwo turi muri 94 aho isi yose wagiye kubeshya ibigakunda bikinjira ikinyuma nyine bwa mbere uragikoresha bikinjira wowe ukavuga uti nabonye inzira nta yindi nzira ni ikinyoma ubu turi muri 2022 ahantu bigeze imbere y'Imana aho bigeze ubu ngubu ikinyoma kigiye guhinduka intwaro ihirika umuntu wese uzagikoresha si mu Rwanda gusa n'ahantu ku isi yose ubwo rero bagombye kwiga indi strategy ariyo kuri ariko ntabwo babikozwa murakoze cyane ngira ngo noneho tujye turebe ku ngingo ya kabiri ari ya gatatu aho hari urugendo ruteganyijwe mu cyumweru cyiza rwa Secretary of State Blinken Anthony aho aje mu Rwanda kandi azanywe n'ibintu bibiri gusaba Kagame kuvana ingabo muri Congo za RDF no gufungura process abagina ndetse na ziriya mpirimbanyi za demokarasi n'uburenganzira bwa muntu n'abahanzi b'uburenganzira bwa muntu ibi ngibi mwabitubwiraho iki by'uru rugendo ko iby'agatsiko bigaragara ko ubwo yigeze kuvuga ngo nta pressure hano ya pressure yahakanaga byigaragaza ko bayifite cyane cyane ko tubona ko mu gatsiko bahungabanye ruriya rugendo rwose ntabwo ari urugendo rwiza ku Rwanda kuko urebye ku ngingo zose izo wavuze reka turebe nk'ikiremwamuntu bazaganira ku bintu by'ikiremwamuntu kandi turabizi raporo z'Amerika isohora ku Rwanda ni raporo zivuga ko bica ko barigisa abantu ko bakora ishimuta ko bakora iyicarubozo ubwo urumva ikiganiro nikigera aho ngaho ukuntu bizabimeze
bizaba ari ibintu seriye cyane nta nkuru nziza irimo nta kantu na kamwe wabona ko Blinken yazana nibuzi akaba arakantu gatuma u Rwanda ruseka ikindi rero burya Blinken arabazi arabazi azi Kagame azi amanyanga yabo noneho rero ikindi cyerekana ko atari inkuru nziza ku Rwanda urabize ku Rwanda ntirushaka kurekura Paul Rusesabagina u Rwanda ntirushaka kumurekura dore ahantu bageze igihugu kikaba kigaragara ubu ngubu nk'igihugu kibi igihugu abantu bari bazi ko ari paradiso igihugu birwaga bataka ngo kamo visite Rwanda kubera Rusesabagina isi yose arakimenye ubwo rero no kuvuga ngo nibagera no kuri iyo ngingo ingingo itumye FPR itembagara urumva ukuntu bizabyifashe ntabwo ari inkuru nziza ruya rugendo ni inkuru nziza ku muryango wa Rusesabagina ni inkuru nziza kuri diaspora ariko kuri bo ni inkuru mbi bazavuga kandi no kuri biriya bya Congo urabizi ko akomeje kubihakana ariko Amerika izo kuri uriya secretary Blinken ni umuntu ukomeye cyane ngira ngo ni nk'umuntu wa gatatu aje akurikiye uhere kuri perezida ubajya kuri vice perezida iriya poste afite y'ubuministre bwe ni ahantu hakomeye cyane ni ahantu hakomeye ntabwo ari umuntu usanzwe ntabwo ari umuntu usanzwe kuba rero njyewe mbona agiyeyo nubwo iriya ngingo ya Rusesabagina ariyo bashyize inyuma mbona ko iyo Rusesabagina aba adahari uriya secretary Blinken nta nubwo wenda byashoboka ko yaba yajyayo ariko kuba agiyeyo bakavuga kuri kiriya kibazo cya Paul Rusesabagina ni nko kuza kubabwira muduhe umuntu wacu ntabwo muri kubahiriza amategeko amasezerano dufitanye kuko mu masezerano burya Amerika ifitanye n'u Rwanda harimo ko u Rwanda rudashobora gufata abaturage ba Amerika barenze ku masezerano none rero uyu munsi Yolanda Makolo abandi bantu baho ngaho muri presidence bati nagende ni umunyarwanda uri kubona bari gukoresha agahato bari gukoresha dictatorship baza babwira umuntu wikuye nationality y'ubunyarwanda agafata ububirigi bo bari kumubwira ngo urakora ibyo dushaka ntabwo tuguha uburenganzira bwawe muri make bazaba bari kwiterisoni bazaba bari kwishinja ko ari abadigitateri ubwo rero njyewe ndabona ko ari ikintu cya mbere Amerika ikoze n'ikintu cya nyuma na ikintu cya nyuma Amerika ikoze ikavuga iti turaje imuduhereza umuntu wacu sorry muri kunyumva ndakumva nta kibazo rwose okay nimuduhereza umuntu wacu ubwo rero ni ikintu cya nyuma ni nko kuvuga ngo tubahaye final notice nimutabikora mugiye kutubona ibiza kujyaho bizaba ari ibintu bibi cyane ku gihugu cy'u Rwanda nibatamurekura ubwo rero njye nkabona ko wenda buriya niba FPR ishaka gukomeza kubaho bagombye kumurekura nta mananiza urakoze cyane nange tukaza twibaza tukavuga tuti ibi ni ibintu bikomeye cyane turabizi ko buriya FPR igiye gutangira muri ya matekinika bakore bakine muvi bazimekanye utuntu bagire gute ariko urabona ko uriya mugabo agiye kugenda afite message iri very clear kandi yumvikana baramwinginze uriya mugabo abasenateri bandikiye Kagame abakongresmen bandikiye Kagame inshuro zigeza kuri zingahe umugabo yahisemo kuruca karumira ko twatubona ko abanyamerika berekanye position bahagazeho bije ku kibazo cya poste z'abagina ndetse no ku kibazo cya Congo aho turimo kuvuga ngo iby'agatsiko na Amerika birakomeye cyane kuko tubitekereza kuruzinduko nka ruriya ni oda bazaba bamuzaniye ntabwo baje kuganira ntabwo baje kuganiramo kubera ko bafatiwe mu cyuho barashimuse Paul Rusesabagina bamukoreye ica ubuzo barashimuse barafunze bariya ba YouTube bose bacyuma batebo bayidamange bakarasira babonye ko nabo ubwo Menendez yandikiraga Blinken yamwibukije ko Kagame yakomeje kubangamira abashaka ko igihugu cyagendera kuri demokarasi ndetse nabo baharanira uburenganzira bwa muntu
aho bose bakaba bafunzemo gukora ibicorobozo ibyo bintu byose bakaba bazabishyira kuri table bigaragara ko bazagirana ibiganiro bikomeye cyane kandi nkeka ko ataraje kunegosiyatinga ajeje kubwira uriya mugabo ati Kagame rero twarabanye ariko turabona utangiye gufata inzira yawe hari wakagombye kubitekerezaho mbere y'uko ukomezamo inzira bafashe ibi rero nkabanyaga ko ari ibintu bitazapfa kuborohera kuko bigaragara ko ari ubutumwa buzaburemereye gatsiko kumubabwira ngo navane ingabo muri Congo nafungure Rusesa bagina nafungure ziriya mpirimbanyi zose urabona ko umugabo wamwicariye Abanyamerika kandi iyo byose natabyubahiriza azakurikiraho n'ibihano byo rwose ntitinye kubivuga ko bariteguye muri Congress bariteguye kuba baza brokers ziriya mfashanyo bageneraga RDF zigera kuri miliyari 160 twanabonye ko no muri community europeenne birimo birahwihiswa ko nabo babwiye Kigali ko bagomba gufungura bariya ba YouTuber bose bariya ba YouTube bagomba gufungurwa cyangwa bakazafatirwa ihano kwereka ko uyu mwaka w'ingengo y'imari utangiye nabi utangiye Kagame bamusaba ibintu bikomeye kandi bigaragara ko ariko akunda umanika agati wicaye bajya kukamanura guhaguruka abagabo ntibazi icyo gukora ari izo ngabo bajyanye muri Congo irimo birabagora kubera ko bashaka kugeraho batarimo kubigeraho isi yose bahanze amaso ku kibazo cya process abagiye nabyo bigaragaza cyane ko cyabakozeho rwose twarabibonye umuryango wa process bagina ntaho utageze bakarenekana niba ntano batageze barasunitse cyane rwose kugeza ubwo ubona ko diplomasi ya Kagame bayigize zero kubera yuko umuryango wa process bagina nabo bafatanyije bigaragara ko bashyizemo imbaraga zikomeye cyane rwose bakanarusha n'agatsiko kubera ko aho basigaye bagira agatsiko kifuza kugira ngo kisobanure kabeshye ariko bikaba bitagikunda kubera ko bakavumbuye bakirukanira ku muryango katarahagera ubonye ko nubwo Vincent biruka biruta yashatse kujya kwisobanura ku by'ingabo za RDF mwabonye ko ntibyakunze bamwemye kubonana n'abayobozi bikwereka ko bafite ibibazo bikomeye nubwo arimo kwihagararaho ariko nkaba navuga ngo nakubaza nti turebye iriya myitwarire ya Kigali ukuntu babaye nk'abishungura kuri Amerika bandika rwa rwandiko ngo berekana impamvu ikigenza Blinken Anthony bigaragara ko bafite ubwoba nubwo bari babanje guceceka akabona ko uretse ushaka kwihagararaho no kubeshya mu by'ukuri rwa ruzinduko rwabateye ikibazo babanje no guceceka cyane kuko bizabarizwamo bikomeye wowe urabona buriya bwoba agatsiko kemo kuvana he cyane cyane ko Kagame buriya yari umuntu udakunda ibintu bimushyira hasi akaba agiye kubona ubutumwa buza mubwira ngo stop hagarara garukira aho ngaho subira inyuma kandi mu by'ukuri ziriya ntambara zitekarijemo amafaranga menshi cyane kandi ubujetifu ushaka kugeraho ntabwo yigeze Yeah, pressure rwose bari kuyumva pressure ibariho pressure iri gukora nta na rimwe wari wumva umuntu agiye gusura igihugu abantu bakandika urupapuro none muri uko kwandika urupapuro bati tuzagenda tuzane babandi Rusesa bagina yagiriye nabi babandi FRN yagiriye nabi mwageze mukazana urupapuro cyangwa listre y'abantu ibihumbi n'ibihumbi mwirwa mwita cha mwirwa muri gisa mwirwa mufunga kuki muri ku ntabwo ibyo ntabwo bizakora ntabwo mpamya yuko Blinken afite umwanya wo kujya kunegosia ntabwo afite umwanya wo kujya kwicara kuri table nabo ngo bajye mu mishyikirano no aje kubabwira ati dore ko ibintu bimeze aje kubabwira ati dore bigomba gukurikizwa ntabwo aje nkuko abivuze ntabwo aje gufata order ni inama rero irure ruzinduko rubateye ubwoba kubera yuko iyo ibinyoma byawe bimaze kujya ku karubanda usigara wambaye ubusa nuko bimeze none utekereza ko Kagame azagumya kuguma kwizima akanga kumufungura ndetse n'ingabo ntazivaneyo cyane cyane ko tubize ku gihugu cy'u Rwanda bije yacyo 35 ava mu baterankunga ubona azamurekuza
cyangwa se azavunura ibiti mu matwi ntamurekuze ingabo azazivana yose cyangwa azazirekera akavuga ati bigende uko byakagenze cyane cyane ko ibyo byose turimo turabireba tugasanga abikora atabikora hari ingaruka zirimo zizamukurikirana ariko hakaba hari ikiruta ibindi wa mugani kubera yuko nagumya kunangira nkeka ko abanyamerika bazamufatira mbarigo kandi n'abanyaburayi bashobora kuzakurikiraho byerekana ko igihugu cyacu kirimo kirinjira ahantu hatari heza mu minsi iri imbere nukuri igihugu cyacu ntabwo kiri kugenda kigana ahantu heza umuntu wese ari kubyumva kigiye kujya mu icuraburindi kubera ko igihe cyo gusarura ibyo Kagame n'ishyaka rye RPF bakoze igihe cyo gusarura kirageze ubwo rero kuko bata imbuto zabo bate ntabwo ari imbuto nziza bagiye gusarura ibintu bitari byiza ubwo rero kutamurekura navuga ngo byaba ari ubugoryi kutamurekura ni ukwiyahura ubwo rero amahitamo ni ayabo bahisemo kwiyahura cyangwa bahisemo kumurekura bakamwara ariko burya kumwara wa mwara kuko ibyo inyuma y'iminsi biba byashyizeho ariko rero nibatamurekura bazaba bari kwiyahura nuko bimeze murakoze cyane noneho ngira ngo rwose ufata umwanya kuko ndabona umwanya twari twihaye usa naho urimo dushirana n'ikiganiro kitari kirekire cyane rwose ndabizi ko mwa muvuye mu kazi gakomeye nkaba ngira ngo mufate umwanya rwose mugire ubutumwa bwihariye musigira bariya bagabo ba Kigali ku bijyanye n'uruzinduko rw'uyu mugabo rwa Blinken ndetse no mu bijyanye n'umutekano mu karere u Rwanda rugumya guteza ibibazo nkaba navuga nti n'abanyarwanda nabo muri rusange ukaba bagira ikintu basaba kubera ko tubona ko uko bugenda bucya bwira ibintu bigenda birushaho kwigaragaza ko bigenda biba bibi cyane kurushaho ubutumwa naha Kigali vuba na bwangu murazi ibintu bibi mukora ntabwo ari ngombwa ko tujya gufata bibiliya ngo tuze tubigishe ikintu cyaba cyiza ni uko mwafata umwanya mukaza mugasaba imbabazi abanyarwanda mwagaraguje hagati mwirwa mwica mwirwa mufunga mufata nabi cyane nk'aho ahubwo inyamaswa zanyu muzifata neza kurusha uko mufata abanyarwanda ikindi nababwira vuba na bwangu nimurekure imfungo mwabyemera mutabyemera imana igiye kuzirekura ku bubi na bwiza imfungwa mugomba kuzirekura hari abantu benshi muzi mwafunze mubafungira ubusa abantu bose mugomba kubarekura abanyarwanda nababwira muri rusange ngo nimwitandukanye nabo bakora izo nkozi z'ibibi banyarwanda nimuharanire ko habaho amahinduka mwitandukanye n'abategetsi babakandamiza bakaza bakabicira abanya ariko akabwira ngo nimuturirimbire nimutubyinire hari amakuru numvise avuga kandi ko u Rwanda hari ruri gushaka imishyikirano rushobora kuba ruri kwivugisha ngo rushaka imishyikirano n'abantu njyewe mbona ko nta mishyikirano yagombye kwaho n'abicanyi ibyo bakoze birahagije nibasaba imbabazi noneho rero badegaje bavuge bati tureguye ntabwo tuzi gutegeka abanyarwanda birangire gutyo abantu wenda habaho kwiyunga ariko enough is enough ndumva ko igihe kigeze ko Kagame yegura murakoze cyane Revera Pasteur Christine Koremani twongere tubashimire cyane mu izina rya Radio y'Ubumwe nanjye narangiza mvuga ngo banyarwanda banyarwandakazi ibihe birakomeye muhaguruke mwe kwigira abantu bindeba muharanire uburenganzira bwanyu mumenye ko ubugabo buharanirwa kandi nta mugabo ubuhora undi uko bizagenda kose abanyarwanda niba bagomba kuzishakamo imbaraga kugira ngo bagire ibyo bahindura muri kiriya gihugu cyane cyane ko tuguma tubwira ba bantu mu gatsiko ko ntarirarenga bakagombye gutekereza kabiri bakamenya ko bakagombye kuva kwizima bakaganira nabo batavuga nabo rumwe cyane cyane ko tubizi ko twese nta kintu twifuza uretse gushaka kurebera hamwe uburyo igihugu cyayoborwamo
atari muri ya system y'agatsiko aho tubona ko bihari ibintu byose ibyiza by'igihugu biri mu gace k'abantu bake cyane ubundi abandi ukaba tugenda tubona bagigenda barushaho gutinda harushaho kuba bakene mu gihe mu gatsiko bo barya bagasagura bakanasagura ibimoteri ari cyo kintu kiba kinababaje cyane aho navuga ngo nyarwanda nyarwanda kazi igihe ni cyanyu igihe ni iki muhaguruke mwirwaneho mubaza gatsiko ibyo kabakorera mubabwire ko ibyo babakoreye igihe kigeze kugira ngo ababigizemo hare bazabibazwe kandi koko twabona ko ariho byerekeza aho nagumya kubwira abanyarwanda bigira abantu bindeba ko uko bigenda kose ikibi ni ikibi uyu munsi abari nge uyu ari uriya ariko ejo nawe bikakugeraho byaba byiza uramutse urwanyije ikibi kitarakugeraho aho gutegereza kugira ngo kizabanze kikugereho aba rero mu izina rya radio y'ubumwe Madame Reverend Pasteur Christine rwose ikore mana nabashimira rwose nkavuga ngo aba ari iby'agaciro iyo tugize amahirwe mukatubonera igihe nk'iki kuri radio y'ubumwe ngiye ngushimira rwose mu izina rya radio y'ubumwe aba ari iby'agaciro kuba twabagize nkaba nabashimira nkuko bisanzwe iki kiganiro kuba twari twagitegure kandi tugezweho na François Mutuyemungu nkuko mubizi kuhanga bw'ibyuma naho haba hari abatekinisiye badufasha kugira ngo ibi byose bizagere ku Banyarwanda gatanu kuri gatanu murakoze mukomeze kugira icyumweru cyiza.